Yesu ashimwe cyane tubahaye ikaze kandi none mu materaniro yacu uyu munsi tugeze ku munsi wa 36. Turashima Imana ko ikomeje kubiyizerwa mu buzima bwacu kugura urugendo tumaze tugenda. Turanezerewe kandi turakomeza gusaba Imana kugira ngo ikomeze kubana natwe muri uyu munsi, ikomeze kutwihishurira muri iyi minsi y'amasengesho turimo. Reka dutangire dushima Imana tuyereka aya materaniro tugiye kugira kugira ngo nanone tuganirize. Data, mu izina rya Yesu, uri mwiza n'ukuri, wabaye umwizerwa kuva ku munsi wa mbere. Mwami, tugeze kuri uyu munsi wa 36 twabonye ukuboko kwawe, kandi Mwami turacyakumva uvuga, turacyakubona ukora. Mwami, n'indi minsi yose isigaye reka ntibizanarangirira, ahubwo Mwami reka ubuzima bwacu bwibere muri wowe gusa, kuko ni wowe wera, ni wowe ukwiriye, kandi Mwami ni wowe ukwiriye gusa kubana natwe, natwe dukwiriye kuba mu cyanya cyawe. Icyubahiro ni cyawe, mu izina rya Yesu, amen. Yanyitangiye w'ikiru agura amaraso ye turwanyu zuzana imana Yesu ni umagije yanyitangiye w'ikiru angura amaraso ye nurwanyu zuzana imana Yesu ni umagije nurwabisarabatunzi Yesu ni umagije bamwiti byo bihe gito aramaza wenyine nta mugisha uri mu by'isi nta muyaga urumuka ibya Yesu nibishira aramaza wenyine nta mugisha uri mu by'isi n'umuraba utumuka ibya Yesu nibishira aramaza wenyine uhaye umutima wanjye Mwami ngutegeke usuzu urukundo n'imbaraga zo mu ijuru uhaye umutima wanjye Mwami ngutegeke usuzu urukundo n'imbaraga zo mu ijuru uhaye umutima wanjye Mwami ngutegeke mwijuru.
data kiri imitima yacu mwamireke kubera ibitambo bizima byera kandi bishimwa nawe yakire mwami uyikoreshe ibyo ushaka amen nagira ngo dukomeze muri uyu mwanya wo gusenga ejo umushumba yigisha ku munsi wa 25 hari ikintu yavuzeho gituma ngira akagero nibuka urabona iyo umwana umuhaye nkabombo cyangwa umuhaye akana kariko kose iyo akenshi wongiye kukamusaba ahita ahisha inyuma mu mugongo agahita ashyira akaboko inyuma ku kibuno so byahise bituma ntekereza ejo yaratubwiye ikintu nshaka kugira ngo tunasengere cyatumye numva ashaka ko dusengera uyu munsi ni ukugira umutima utanga kandi umutima wishimira gutanga tugaha Imana tudasa nk'aho tuyima ibyo yaduhaye kuko ibyo dufite natwe ubwacu n'iby'uwo mucunguzi n'indirimbo tujya turirimba ari njyewe ubwanjye ari byo ntunze n'iby'uwo mwami niwe wabiduhaye so dusaba Imana uyu munsi yongere itureme mu mutima umutima utanga utinuba umutima utanga unezerewe tudatanga kubera ko bavuze gutanga tudatanga kubera ko urusengero rwavuze ngo mutanga amaturo icya cumi n'iki oya tubitange kubera ko tuzi icyo uwo mwami yakoze kandi tubitange duha agaciro yuko ibyo dufite natwe ubwacu turaba uwo mwami reka dusenge Imana tubwire ngo Mana turememe umutima ushaka umutima ukunda kuguha kubyo waduhaye data mu izina rya Yesu turashaka uwo mutima mwami turashaka umutima dutanga tutarimo kuvunjira mu mifuka turashaka umutima dutanga tutarimo kugira ibindi bitekerezo twibaza ngo ibi ngibi birajya hehe ibi bitwawe n'abande oya mwami duha umutima utanga uha wowe wowe wabiduhaye wowe waduhaye ibyo dufite uyu munsi turememe uwo umutima wemera kandi ukumvira mwami ijambo ryawe riravuga ngo kumvira biruta ibitambo mwami turashaka uwo mutima kandi mwami kuko ijambo ryawe rivuga ngo niwe udutera gukunda no gukora ibyo ushaka twe ntabwo twabibasha niyo mpamvu dusaba mwami wanjye kugira ngo uduhe uwo mutima udutera gukunda no gukora ibyo wifuza turememe uwo mutima mwami wanjye umutima utanga mwami utishama umutima utanga utinuba mwami turememe uwo mutima urakoze guhayo mutima wanjye mwami ngu tegeke usuzurukundo n'imbaraga zo mwijuru nguhaye mutima wanjye mwami Mwami tugushimiye ijambo ryawe tugushimiye ko ryera kandi ari ukuri tugushimiye ko ritubohora mwami reka imitima yacu uyitunganyirize kuryumva no kuryakira kandi mwami reka dukore iby'iryo jambo mu izina rya Yesu amen amen Imana yacu ishimwe cyane ndabashuhuje mu izina rya Yesu nezerewe Imana mu mutima wanjye ko yaduhaye icyumweru dutangiye cyiza nejejwe n'ibyo iri kwigisha n'ibyo inyigisha nejejwe n'umwuka wayo wera muri jye n'umurimo uriho ukora mubera n'ubuhamya ndiho numva hirya no hino
n'ibisubizo bariho baha ijambo ry'Imana ndetse na engagement cyangwa commitment nshya buri wese ariho afata ndabinezerewe cyane tugeze rero ku munsi wa 36 mwene data nziko wabanye n'Imana ukomeje kwishimira kumva uko Imana ikwigisha yaravuze ngo nzakugisha ngo ijisho ryanjye riguhore imbere kandi nkugire inama nkwerekane inzira unyura 36 rero haravuga ngo iki turasoma kuva ku murongo wa mbere ngeze ku murongo wa 7 reka dusome Besaliri na Oholiyabu bakorane n'umuhanga wese cakarongo umuhanga wese Uwiteka yashyizemo ubuhanga n'ubwenge bwo kurema ibikoreshwa imirimo y'ubwo buturo bwera bwose byose bareme ibyo Uwiteka yategetse byose Mose ahamagara Besaliri na Oholiyabu n'umuhanga wese Uwiteka yashyize ubuhanga mu mutima we umuntu wese vuga ngo umuntu wese wate umwete n'umutima uwe ndasubiramo umuntu wese wate umwete n'umutima we ngo aze gukora uwo murimo Mose abaha amaturo yose Abisirayeli baturiye kurema ibikoreshwa imirimo y'ubwo buturo bwera ngo babiburemeshe kandi bakomeza kujya kumuzanira andi maturo ava mu rukundo cakarongo ngo ava mu rukundo mwene data ibitondo byose bakazana amaturo ava mu rukundo abo bahanga bose baremaga ibyo kuremesha ubwo buturo bwera byose bava ku mirimo yabo bakoraga bava ku mirimo yabo bakoraga babwira Mose bati abantu batuye byinshi bisaze cyane ibyo kuremesha ibyo Uwiteka yadutegetse kurema Mose ategeka aya magambo bategeka ko bayamamaza mu mahema yabo yose ngo ntibongere kugira umugabo cyangwa umugore urema ikindi cyo guturira kuremesha ubuturo bwira aya magambo bagoye kurema no kuvuga kwitangira ibindi bintu byo kubaka ubuturo bwira uko niko babujije abantu gutura tekereza nawe babuza abantu gutura kuko ibyo bari bafite byamaraga kuremeshwa byose bigasaga mwami Imana ishobora byose turi imbere yawe mu masengesho yo kuvayo turi imbere yawe tugusaba guhinduka turi imbere yawe tugusaba gusenya turi imbere yawe tugusaba guhindura imitima yacu turi imbere yawe tugusaba guhindura imitekerereze yacu uburyo twibwiraga uburyo twagendaga uburyo twatekerezaga data wera turi imbere yawe tugusaba kubohoka kuri iyo mico ku imigenzo ku myumvire kubohoka ku kintu cyose tukavayo tukagendana nawe mu nzira wadutunganirije ezi iri jambo riho umugisha fasha uryumva wese umuha umugisha mu izina rya Yesu uvuge ngo amen aho uri mwene data amen amen 36 rero haratubwira iki 36 haravuga ngo byose bikorwe mu buryo bw'Imana mwene data ikintu cyose cyawe ku giti cyawe wowe bikore nk'uko Imana yabivuze niwimuka ujye mu muryango wawe nibikorwe nk'uko Imana ibishaka niwimuka ukajya ku kazi baho nk'uko Imana ibishaka niwimuka bakakubona muri community wagiye mu mana muri mu bintu baho nk'umuntu w'Imana nuza mu rusengero uhasange naho ibintu bigomba gukorwa nk'uko Imana yabivuze Yesu ashimwe cyane turi mu isomo ry'ubuyobozi ariko rirabwira wowe nk'umukristo uri umuyobozi cyangwa uri umuyoborwa Yesu ashimwe cyane ushobora kuba utari umuyobozi uri umuyoborwa ariko amaso yawe ahora yibaza uko abayobozi bakora uhora wibaza kuki bakora ibi kuki bajya kuki urumva ko rimwe na rimwe nubwo utari umuyobozi ukeneye no kumenya Imana yabwiye icyo abayobozi b'ibintu by'umwuka spiritual leaders bakora bate basabwa gukora bate Yesu ashimwe cyane aho niho Imana iguteganiriza kuba we ejo cyangwa ejo bundi umenye nibi ngibi rero nabihiniye mu kintu kimwe ngo bikorwe nk'uko Imana yabivuze
bikorwe nkuko Imana yabivuze. Hahirwa umenya ko ibintu bikorwa nkuko Imana yabivuze. Hahirwa umukristo wicara akavuga tumva ubundi bintu bigomba gukorwa nkuko Imana yabivuze. Mperutse kubabwira ngo umukristo uzi ko ibintu bikwiriye gukorwa nkuko Imana yabivuze aba umuyoboke mwiza, ayoboka neza ahantu hose, ayoboka neza. Kubera iki? Kuko uko azi agomba kuyoborwa we n'umwuka wera, uko yiyiziho ko nawe ubwe ku giti cy'Imana ijya imusaba gutunganya ibintu, aho ari hose aziga gufasha abantu ngo ibintu bigende nk'uko Imana yabivuze. Aziga kwicara avuga ati uko biri kose hari uburyo Imana ibishaka ibintu. Bene uwo nguwo nubwo yakwisanga ari muto, nyumva mwene data, nubwo wakwibwira kuri muto mu rusengero, uzi ko Imana ishobora kukubwira uko ibintu byagombaga kugenda, uzi ko Imana ishobora kuguhishurira uko ibintu byagombaga kugenda, ahubwo ukaba umwe mu biba bikosora. Yes, ariko niba utazi ko ibintu bikorwa uko Imana ishaka, uzakosora ute ibyo ku kazi kawe? Suzana bisengera uti ese wabikoraho iki? Ntunazi ko ibintu bikorwa nk'uko Imana ishaka, ntunazi nibyo ari byo. Tuveyo guhera uyu munsi, mwene data, mfasha nanjye ngufashe, twese dushake kuba abakristo bakora ibyo Imana ishaka. Mu buzima bwawe uharanire gukora uko Imana yavuze, uharanire kuba uwo Imana ishaka. Uzabona wumva n'abandi bariho bakora ibyo Imana ishaka, unamenya n'abariho badakora nk'uko Imana ishaka, uzabimenya. Ariko si igipimo cyo kuba wafasha ku kazi kawe, urugo rwawe, papa na mama mu rusengero. Wagira igipimo ute utanazi ko bibaho? Wagira igipimo ute utanazi ko bibaho? Dukora ibintu nk'uko Imana yabivuze. Rero ibi biratwihutisha twese mu nzego zose gupfukama tubwira Imana ngo mfasha nkora ibintu nk'uko ushaka. Ibi birahita twese bidubwira ngo Mana mfasha nanjye mu izamu ryanjye nige gukora ibyo wavuze. Yesu ashimwe cyane. Rero hari shema y'Imana nshaka kubereka kuva dutangiye, ngira ngo muriho murabona shema y'Imana, imikorere y'Imana. Kuri 31:2 kuva 31:2 Imana iravuga ngo Moyize we, Mose we, sache que nje kukumenyesha ko narangije kuzuza umwuka w'ubwenge no guhanga Besalili na Oholiyabu. Bene data, Mose kugeza ubu ibya Aroni yabibwiwe n'Imana, ibya bene Aroni yabibwiwe n'Imana. Twigiye imbere noneho oya shyiraho n'abantu 70 yabibwiwe n'umwuka w'Imana wakoreye muri Jetro. Kugeza ubu Mose turamwigiraho kumvira Imana. Mwene data vayo, imuka aho hantu. Ntushobora kuba umukristo, ntushobora, waba witwa umukristo juste ku izina. Umukristo nubaho nka Kristo, nugendera mu ijambo ry'Imana, nuwumva icyo Imana yavuze akagikora. Mose rero tugeze kuri Besalili na Oholiyabu, muri 31 iramubwira ngo sache que nje kukumenyesha ko hari umwuka w'ubwenge no guhanga ibintu byo mu nzu yanjye yera, nabiteretse mu muntu witwa Besalili na Oholiyabu. Haleluya. Ageze imbere Mose akora iki? Kuri 35:30 turabona Mose ahindukira akajya kubwira abayoboke be. Yesu ashimwe cyane. Mose ayobotse aba agiye ku bayoboke be, ababwira iki? Ngo sache que, nimumenye ko nje kubabwira ko Imana yarambwiye ngo namwe ndabibabwiye. Uyu munsi hari ibintu bigiye gukorwa, ariko Imana yarangije gutegura abantu bagiye kubikora. Abahanga yashyizemo umwuka, hari abahanga Imana yashyizemo umwuka. Yesu ashimwe cyane. Hari abahanga Imana yateretsemo umwuka. Mwene data urabyumva, agiye kubibwira noneho abantu be. Mu buyobozi hari kosa rikomeye umuyobozi ashobora gukora, ni ukubwira abantu ngo nimunkurikire batazi ikiriho. Mwene data unyumve, ni ukubwira timu yawe, ni ukubwira departema yawe, ni ukubwira urugo rwawe ngo tugende gusa. Ntiwababwiye ikiriho, ntiwababwiye icyerekezo, ntiwababwiye iki? Umuyobozi w'umwuka avuga ibyo Imana yamubwiye. Umuyobozi muzima uyoborwa n'umwuka wera yumva Imana, yarangiza abwira abantu be abo bayoborana.
babandi mirongo irindwi bari bumanuke bakayobora ijana bakayobora mirongo itanu bakayobora icumi akababwira ngo dore aho tugana. Yesu ashimwe. Bakristo ba Omega Church muranyumva neza cyane ko hajya habaho umunsi wo kwicara tukavuga icyerekezo covid itari yabo ngo tuvangire, ariko murabizi hakabaho guhamagara abayobozi bose kuvuga ngo dore icyo turiho, dore aho tugana, dore nibi. Yesu ashimwe. Ariko burya bijya kugeraho ngaho byahereye no mu bayobozi bakuru. Umuyobozi ukorana n'umwuka wera, umuyobozi niyo waba ku itsinda ry'abantu bane uyobora, wiza gusa ngo ubabwire ngo babwire uti dore aho tugana. Le petit detail, utuntu dutoya ntacyo dutwaye, utwo two nabo bazagenda batubona. Ariko umurongo mugari, icyo Imana iriho ivuga, aho Imana iriho iberekeza, icyerekezo Imana ibahaye kivuge. Wambaza uti se ukivuze ntibagikore, ibyo ntabwo bikureba. Mbikubwire muyobozi, ibyo bintu ntibikureba. Imbere tuzajya dusoma turebe ukuntu abantu bajyaga bananira Imana da, kandi yabahamagaye pe yabateretseho. Naze ntimuzi ba Sawuli, ntuzi umwami Sawuli, yabaga yasizwe, Samweli yamusize neza cyane agiye gukora, ariko nyine bigapfa. Muyobozi si ibyawe iyo abantu batakumva, si ibyawe wavuze icyo Imana ishaka kuri iyo department yawe, kuri iryo tsinda ryawe, kuri HBF yawe, si ibyawe kuvuga ngo se nibatanyumva. Mwibuke Mose yajyaga avuga ati nibatanyumva, ibyo si ikibazo. Uwiteka akamubwira ati byihorere nzakwereka. Yesu ashimwe. Tubanze rero twemeranye iyo shema. Uwiteka abwira umuyobozi, umuyobozi akabwira abayoborwa, noneho hano tugeze iki? Abayoborwa batangiye gushyira mu bikorwa. Haleluya. Uzabona neza ko abayoborwa bashyira mu bikorwa solonko bumvise. Aho niho umenyera nyine n'utigeze ashyira agaciro ku byavuzwe. Ariko aha turabona Oholiyabu na Besalire ngo n'abandi bose Imana yashyizemo umutima. Yesu ahabwa icyubahiro. N'abandi bose Imana yateretsemo umutima wo kujya, bafite ubuhanga wo kujya gukora inzu y'Imana, ubuturo bwera bw'Imana. Mwene data, ibyo bisobanukirwe. Imana igutegereje kuzana nyine za mpano zawe. Noneho rero twasomye ko Mose bamuzanira agaterura ibyo bamuhaye. Batuye nde? Nongere nkubwire mwene data, batuye Uwiteka. Ariko babishyiriye nde? Babishyiriye Mose. Byaje ku muyobozi Mose. Mose agiye nawe kubishyira, kubidistribuwa muri ba bandi bagiye gukora umurimo. Yesu ahabwa icyubahiro. Ndacyavuga imikorere y'Imana. Mose agiye kudistribuwa muri ba bandi bakora umurimo, Imana ihabwa icyubahiro. Arabahaye, baragiye, barakoze. Ndizera ko namwe mwabibonye ngo ba bandi bose ngo bakabimuzanira, ngo bakakomeza kujya bamuzanira andi maturo ava mu rukundo ibitondo byose. Mwene data, amaturo ava mu rukundo. Ndagusaba ngo uveyo uyu munsi. Muzi namwe ntabwo ari ibyo ugiye kubibabwira, nzi ko mubizi cyane. Muzi abakristu batajya batanga mu nzu y'Imana ngo ntituzi icyo babikoresha, ntituzi aho babijyana, bazi gusaba amafaranga. Ariko mwene data, uyu munsi ukizwe, uyu munsi aho hantu have, uyu munsi wimuke. Ntabwo ari ibyawe kumenya uko bigiye gukora, ntabwo ari ibyawe. Icyawe ni uko Imana izakwibuka ku munsi wo kwibuka bakoranye urukundo, ku munsi wo kwibuka abubatse ubwo buturo, ku munsi wo kwibuka abakoze uwo murimo. Humura, hari Imana mu ijuru. Iyo wahaye, iyo wazaniye izakwibuka. Ikindi, bikorana urukundo. Nusanga nta rukundo rurimo, kuko Imana ikunda umuntu utanga yishimye, nuzajya usanga nta rukundo rurimo, ujye ubanza upoze ubaze Imana uti Imana, kuki umutima wanjye utishimye? Kuki umutima wanjye utanezerwa gushyigikira umurimo? Kuki umutima wanjye utishimiye gutanga iki kintu? Kuki numva umutima unyemeza ariko najya kubikora nkumva ndananiwe? Hari igihe Imana yagukiza ubugugu, mwene data. Hari n'igihe Imana yakubwira ikindi kintu uri butange kitari icyo ngicyo, ariko byose biba mu mutima. Jya wiyumva mu mutima, wubake umurimo w'Imana ubikunze. Yesu ashimwe cyane. Noneho rero ikindi kintu mvuga ni iki? Ngo Abakorinto ba mbere 12:6, reka hanaho mpababwire. Pawulo yahamije ibyo gutanga, yahamije ibyo gukorera Imana. Aravuga ngo hariho uburyo bwinshi bwo gukora, ariko Imana ikorera byose muri bose nimwe. Twese iyo tuje kubaka ubuturo bw'Imana, twese iyo twubaka umurimo w'Imana, twese iyo dukora mu bwami bw'Imana, siko twese dukora bimwe,
siko twese dutanga bimwe ubwitangiye bwacu buterwa nibyo twasigiwe haleluya biterwa nibyo dufite experience umutungo ibyo twahukuye mu nzira ibyo twize nibindi umwuka wera yadusigiye rero dukora différemment dukora mu buryo butandukanye ariko Imana ibikora nimwe haleluya Imana ibikorera muri bose nimwe Abaheburayo 13:21 yo iravuga ngo ikorera ikorera muri mwe bishimwa imbere yayo ku bwa Yesu Kristo ikorera muri mwebwe ikorera muri wowe ibishimwa irabikora kugira ngo isubize abashonji isubize abababaye yubaka inzu y'Imana imenye ibikenerwa mu nzu y'Imana ibikorera muri twe gusa bahafi ya mwuka wera we kongera kubaho urebera inzu y'Imana mwene data Imana gutabare n'ukuri we kongera kubaho urebera ufite icyo wahawe ufite icyo ushoboye ufite icyo uzi nawe Imana izakwibukiraho wubaka ubwami bw'Imana Yesu nashimwe cyane ikindi rero uyu munsi mu nzu y'Imana uretse abantu bifata nyine ntibashake gutanga ubumenyi bwawe n'umwanya wabo ngo babikore babikunze hari indwara iri mu nzu y'Imana munyemerere nyibabwire mu bwami bw'Imana imvuga mu bwami bw'Imana mba mvuga itorero rya Kristo muri rusange hari ikinyejana dusohoyemo cy'abantu bahindanye umutima bakorera inda yabo murabizi hari abayobozi bakorera inda yabo hari abana b'Imana mu nsengero bakorera inda yabo muzi abantu bakorera inda yabo bavuga ngo iki niyo atabivuga n'umuntu ariko usanga hari attitude ivuga ndakuramo iki barampa iki bizamarira iki urwungu ko nuruye jyewe abo ni babandi Pawulo yajyaga abwira Abakolosayi akabwira n'Abatesaloniki abakorera inda yabo na Yuda yarabivuze bakorera inda yabo gukorera inda uyu munsi mu bwami bw'Imana ni umuntu wese uvuga ngo ndakora ikibampaye amafaranga ndakora ikibanyemeye ndakora ikibamenye ko batamfite batabaho ndakora mu izina rya Yesu mwene data ndagusabira vayo ibyo bintu byishe umurimo w'Imana ibyo bintu byononye umurimo umukozi w'Imana umwe yigeze kunganiriza turira ahantu tubiganya ko biriho arambwira atari ku byo bintu twatewe n'abanyamerika ati abanyamerika baraje banyanyagiza amafaranga mu itorero rya Kristo birangira nta muntu ugishaka gukorera urukundo gukora volontairement kwitanga adatekereza ibyo aza kubona uwo dukorera n'Imana uzaduhemba n'Imana mwene data mbihagazeho haleluya mbihagazeho hari Imana ibona ukukora hari Imana ibona kwitanga kwawe hari Imana ibona amasaha witanga hari Imana ibona amajoro urara hari Imana ibona ingendo ugenda hari Imana ibona iyo ukorera niza guhemba ntabwo ari pasteur yabona ibyo ahemba abakristo bose se abadiyakoni babona ibyo bahemba abakristo bose koko bene data uwo ni umwuka mubi wateye itorero rya Kristo ahuri ndagusaba dusengera itorero rya Kristo ryaranduye haje abamamyi haje abantu basabiriza haje abantu bakorera izina haje abantu bakorera inda yabo noneho batuma nabo abandi b'abana beza bashakaga gukorera volontairement bandura noneho wabwira umuntu ngo korera Imana niyo uri gukorera akareba ati he uziko nahagurukanye n'uri amaze kugira imodoka uziko uriya yubatse inzu ndeba uzi dorabandi basigaye bakora ingendo we barahora mu ndege vizika bavize mu izina rya Yesu mwene data ba Kristo bene data abenshi mu nkurikiye muri aba Omega Church ndabinginga mu izina rya Yesu uwo mwuko bavemo niba hari nuwo wari wicayemo ukuvemo dukorera Imana urabibonye dukorera Imana ikagena kwigutunga ucungira ku itorero se wabaho Yesu we ucungiye ku itorero wanakora bakristo wa Omega Church ntimubizi ucungiye ku itorero se wabaho ariko hari Imana ibasha kuguha ibirenze itorero hari Imana igutunga birenze itorero hari Imana ikubeshaho birenze itorero ikoresheje abanyetorero haleluya ihabwa icyubahiro ariko ndakubwiza ukuri izagutangaza ikoresheje n'abarenga abanyetorero aho niho ikwereka ubuhanga bwayo iguha umurimo ikugaburire igutunge icishe aho wowe utatekerezaga mwami Imana dufashe dutabare kizitorero kuba bamamye
ubusambo gukorera inda nacuranga niba tampemba nagira ibingibi se batatumenya ubusura bona tuba twifitiye impano hanyuma bagashaka kuziprofita mwene data ngo abantu bazanaga amaturo volontaire bakiza nicyo bahawe n'Imana bakagitanga ubyumvute wowe inshuti yanjye bene data ubyumvute ubyumvute mfite byinshi byo kuvuga kuva nyizwa sinigeze mbona bene data sinigeze mbona cyokora mega chachi Imana ihabwa icyubahiro buhari icyo bamu nta hantu naha nigeze mba bampimira kandi bene data Imana ndayishima yanshoboje gukora ibyo nabibonanye benshi benshi badategereje ngo baraza kumpiki iki nicyo turutwiga ibyo bintu byo erega sinamafaranga abantu bashaka hari abandi bashaka icyubahiro ngo ntibamenye ngo bashyizeho abayobozi nge baranyibagirwa ngo hanyuma noneho ngo iyo bagiye gushyiraho abayobozi ngo mon dieu ubwo se Imana yaguhamagaye yaguhamagariye kwitwa boss vraiment ukorera ninde nshuti iyo mbivuga mba numva narira ninde dukorera uko kurokomesa icyo cyo kuki utabishaka ku mana bishake kuyaguhamagaye mbere na mbere murebe bari abantu Imana yarabanje bamenya mu mazina irangije irabahamagara irangije irabekipa ikabwira Mose ngo ngaho ariko nta hantu yavuze ngo hanyuma muzagira mutya na cyokora abarewe n'abatambyi harahandi tuzabibona ariko nabyo sinibwira ko bagomba kuvuga ngo urabona ngo igerero ryabuze niyo mpamvu ntaje kizwa mu izina rya Yesu ikindi kintu mvugaho ni iki nuko vision Imana itanga murabona iyo yari vision buriye yo kubaka ihema vision iyoborwa n'ijambo ry'Imana n'ukuri nicyo kibanza ntabwo vision iyoborwa n'amafaranga oh haleluya mwami Yesu ntabwo kubaka vision gukora nk'uko Imana yavuze ntabwo ikibanza ari ukuvuga ngo ubwo ngubwo rero ngo intebe zabonetse ngo hanyuma ngo ihema ryabonetse hanyuma vision ntabwo itangirana n'ibintu kubaka umurimo w'Imana Imana nikohereza ahantu mwene data mbikubwira sinzi aho Imana izakohereza Imana nikohereza ahantu ntuzavuge ngo se ngo ubu ndagiye nte ngo ibyuma bitaraboneka muzi ko yari yo mvugo y'uyu munsi niyo mvugo tugezeho uyu munsi nta byuma mfite nta ntebe ziriyo nta kiniki ariko ndakubwiza ukuri mbonye Imana ihamagara abantu nta n'igitangira gihari haleluya hatangira ijambo hatangira kwemerwa ko wahamagawe wahamagara kandi abantu bose ntibahamagariwe kubaka amatorero bene data abantu bose ntabwo bahamagariwe kubaka amatorero hatangira kumva ijwi ry'Imana hatangira icy'Imana yavuze noneho icy'Imana yavuze kiguha kwizera Imana cyamara kuguha kwizera Imana ukamenya neza ko iyo yahamagaye iraza gupuruvuwaya iraza kubitanga iragenda ibizana nicyo kibanza ariko nta narimwe umuntu wahamagawe ashobora kwicara akavuga ati no nabonye aho abantu bahamagarwa kujya ahantu umuntu akicara akavuga ati Imana yarampamagaye nzajya reka mvuge umwenzi nzajya mu bihugu by'Abarabu hari n'undi ati nzajya muri Senegal ariko bene data umuntu akabazi neza ati Imana yabivuze burizaza n'itiki burizaza n'ababishyigikira burizabikora kandi kabikora ariko uyu munsi umuntu aricara akakubwira ati ndacyabura ibi kuri iyi tariki nzatangira kubera ko byose bizaba byuzuye siko biri siko biri ntabwo ariko bimeze Yesu ashimwe gutyo gutyo rero twese uko tugenda duhamagarwa uko Imana igenda izana abantu niko bose bakwiriye kwizera Imana kuruta kureba ku bantu kwizera ihamagara Imana izantunga Imana izanyobora Imana izangaburira Yesu ashimwe cyane dukire rero niyo mpamvu Pawulo yabwiye Timoteyo ati Timoteyo ibintu byose bihagaze kuri leadership burya leadership ubuyobozi bupfuye turashize twese buhagaze neza hari biza guhagarara ibintu bihagaze vizi ihagaze ku buyobozi ijambo ry'Imana ubuyobozi buzima bureba neza hanyuma ibindi bikagenda biza Yesu ahabwa icyubahiro Pawulo abwira Timoteyo ati ntukihutire kurambika ibiganza ku bantu parce que rimwe uzisanga ufatanye ibyaha n'abantu bene data niyo mpamvu mu madepartoma muyoboye nimuvangura ibishimwa mu bigabo
mwikwemerera abantu ntuke nubwo ari département ntukemere gufata abantu ngo nukubera ko bafite ubwenge bashoboye icyo kintu ariko arabanyabyaha Omega Church twahamagariwe kweza umugeni kweza umugeni umugeni ni umudisciple ni umwigishwa wa Yesu ntabwo ari byiza ko umuntu akuratira imirimo akuratira ubugeni akuratira ubuhanga akuratira ko ashoboye ariko ari umunyabyaha ntabwo ari byo ntabwo ukora ugukorera Imana wafuma ukoresha ingoma n'iki nka kwa kundi twatangiye Omega Church ingoma n'igitabo aho kugira ngo ufate abantu baza bacuranga gitari abandi bagira ari abanyabyaha ntabwo ari byo ntabwo ari byo ntabwo ari byo département zose muramanukura umuyobozi muzima uravuga uti no ntabwo ndi bugenda rero umunyabyabanza umumenyesha ibyahabye banza umumenyesha uti no urahindura ntabwo icyo dukeneye ari ubuhanga bwawe dukeneye ubugingo bwawe ujya mu ijuru ntabwo imana muyobozi izakubaza ngo wari ufite ingabo zizi gukora ibi bintu bitunganye excellence ijana ku ijana no icyo imana ishaka izakubaza se wafashije abo bantu kugera mu ijuru wabafashije kubona neza ko badukwiriye gutungana icyanyuma tuzakivuga ejo neza tunonosora ukuntu batanze byinshi ndabibararikiye ukuntu baje gutanga byinshi ndashaka kuza gusobanura byinshi birenze kugira ngo twumve icyo Imana ivuga bivuga iki kuzana byinshi mu rusengero munyemerere tugeze aho ngaho akandi navuga nuko tubonye muri iriya shema cyangwa muri iriya stili yo gukora y'Imana ibintu biba oriente ibintu biravaha bikajya biroriente bigana hehe mu buyobozi biroriente ntabwo ari abantu bitanga ngo wumve iyi gurupu ifite ibi bariya bafite nibibanze byicare abantu bamenye ibihari noneho bitangire bigiye gukorera Imana Yesu ashima ikindi nuko abantu bose basapotingaga umurimo mwene data urusengero barirwamo urasapotinga koko nshuti y'umusaraba vrema uba mu rusengero ushyigikira umurimo ese unazi n'ibyo bakeneye ese iyo bakeneye ibintu bakabivuga urabyumva ese iyo Imana ibahaye iyerekwa wumva ari kureba nawe duhindure tuba ahantu hose twishimiye natwe gushyigikira bamwe bazazana iki hari impano zitandukanye bamwe bazubaka mu ijambo abandi bazazana iby'amaboko abandi bazazana imitungo abandi bazazana ubwo bugeni buri muntu azana ibyo ashoboye tugiye gusenga Imana ngo idukosore bene data tugiye gusenga Imana data wa twese yo mu ijuru n'ukuri ikosore uburyo wabagaho mu nzu y'Imana ubuturo bwera Imana ibwira umuvisioneri ikamubwira icyerekezo ikamubwira abantu yarangiza nawe akagenda akabwira abantu ati dore icyo Imana iriho ivuga abantu bamara kumva hakavamo abemera iyo agize Imana babyumva bose ikizabikubwira ni iki nabakora kuko burya kumva ni ikintu kimwe gukora ni ikindi umuntu ashobora kukubwira ati yego nk'aba Isirayeli yego rwose turabyumvise tuzakora ibyo Uwiteka atubwiye ni ukuri tuzabikora ariko a la fin ubirebera mu gukora gukora nuko bigenda Imana iravuze umuyobozi arabyakiriye erega n'umuyobozi ashobora kubinanirwa arabyakiriye abibwiye abo bayoborana kandi bagiye kubishyira mu bikorwa umurimo kubaka gutya abantu bakitangira cya gikorwa nuko niyo shema niyo nzira nuko biba bimeze kugeza ubu Mose ariho aratwigisha kumvira tujye gusenga mwami Imana ishobora byose mu izina ry'umucunguzi Yesu ngushimiye ubwenge uriho uduha mana ngushimiye ibyo uriho udukosora ngushimiye kuri ho twibutsa ko ahantu hose ubuyobozi ni ngombwa kandi ubuyobozi buzima burakenewe mana dutabaje dukize amakosa dugukorera mu nzu yawe dukize mwami utubabarira amakosa yo gushaka gukora ibintu nk'uko tubyumva mana tubabarire gukora ibintu nk'uko tubyumva mana kuva muri 31 uriho uratwereka ukuntu ubwira Mose akabwira ubwoko bagashyira mu bikorwa ibyo wavuze dukize gukora ibintu nk'uko tubishaka mwami Imana ishobora byose twabonye ko twese ntabwo turi abayobozi mwami n'uri umuyobozi nawe hari ahandi ayoborwa
duhe kuba abayobozi beza aho tugomba kuyobora duhe kuba abayoborwa bumvira amabwiriza mana bidufashe mana nziza umugisha uturuka mu kumvira amabwiriza yawe shoboza abakristo mwami guhindura uburyo bubaka inzu yawe mana shoboza buri wese kubona icyo wamuhaye no kutaba imbura mu maru mu rusengero no kutaba umuntu utamikwa gusa ahubwo mana hagira igihe buri wese yumva yahaguruka nawe akubaka ubwami bwawe nawe akubaka inzu yawe nawe akubaka iby'ubuturo bwawe kandi akabikora bikunze mana nziza twizeye mwuka wawe wera twuzuza imbaraga zawe twuzuza ubuntu bwawe twuzuza imbaraga za mwuka wera nizo zibasha kurenga ubushobozi bwacu nizo zibasha kurenga imbaraga zacu nizo zibasha kurenga uburyo twumva ibintu mana dufashe duhindura imitekerereze mana dukize mu itoro rya Kristo ku isi hose mwami ni ukuri cisha bugufi abantu bakorera inda mana cisha bugufi abantu bakorera icyubahiro cisha bugufi abantu bakorera le moi mana cisha bugufi abo bantu ubakoreho mwami dukize abantu mu itoro rya Kristo ku isi bagendeshwa no kuvuga ngo yewes barampikize bazampikize bazamenyikize ntawunze ntawuzamo dukize abo bantu dukize abantu batekereza ko ikintu cyose bagomba kukivanamo inyungu mu kintu cyose bazagikora bakivanamo umusaruro mu izina rya Yesu Kristo uwo mwukuveho uwo mwukudukize mana uwo mwukuvaneho reka duhe abantu mwami hagurutsa mu itora abantu mwami batikunda batirebaho bumva bashaka gukorera abandi bagukunda urukundo rwitangira iby'abandi mwami badakorera ijisho badakorera ubemera badakorera bakoremera amashyi mwami fasha umuntu wese wakoreye gukomerwa amashyi akayabura karakara fasha umuntu wese utwumva agiye ava mu itorero ngo ntibamumenye ngo ntibamwemera mwami mufashe umuhishurire icyo bivuga mana fasha abakristo kukubera ingabo zigenda zigisha nk'ibi kuko itorero niba rihengamye uyu munsi nuko abantu batazi principe zawe nuko tudashaka kwemera uburyo ukora n'imikorere mizima yawe ushimwe uhabwa icyubahiro kuza kwigisha n'ibindi birenze ibizo ariko dufashe tuveyo abashumba dufashe tuveyo tugukunda urukundo ruzima twitangira bera twitangira umukumbi mwami imana tudafite mbereka tudafite ibindi bintu dushaka mwami uzatugaburira uzadutunga uzatubeshaho n'imiryango yacu ibyo urabishoboye ndetse cyane ushimwe uhabwa icyubahiro komeza wigishe komeza uhugure komeza ufasha abera bawe utunga urutoki ku bikwiriye gusobanuka icyubahiro n'ikuzo biba ibyawe wewe wenyine mu izina rya Yesu amen amen bene data imana iduhana umugisha na hejuru